ndabasuje mwese muri mukurikirana ibiganiro byanjye, mukurikirana channel yanjye. Nkuko bisanzwe ni ka kazi katoroshye tuba turimo hirya no hino. Rero mbazaniye umutumirwa, ndakeka ko mumuzi, si ubwa mbere mumubonye, ariko hari abantu benshi baba batamuzi, ashobora gutangira bibwira. N'abasuhuje muranzi ibyo ari byo byose, kuko mwambonye mu mafilime menshi, n'abatindye nkaba nitwa Musabyimana Charles, kuri rya zina ryanyu muzi mwanyise rya Diaro. Aba naje hano rero no studio y'uyu musore kugira ngo tuganire, tugire ibyiza tubagezaho. Diaro, nishimiye kukubona, nishimiye kukwakira. Iminsi yari myinshi cyane, nje nari narakubuze, ako ni kwa kundi nyine Imana ihoza ibintu, turongera turahuye. Kwa kundi nyine baca umugani ngo badapfuye barabonana. Imaze iminsi hari ibintu byinshi ngiye, abantu benshi barambuze, ariko kuri no studio yanyu ngiye gutangira kujya amazi rwose, mwebwe nawe muzongera kumbura. Ni ukuri ni karibu cyane, twishimiye kubana nawe. Mzee Diaro rero, ngiye nguheruka kera muri filime nakunze cyane yari Amarira y'urukundo. Iriya filimi mu bwana bwanjye yari filimi nyine igezweho, ako yakoze abantu ku mitima. Iriya filimi tubwire nyine amavu n'amavuko, ukuntu byatangiye, uko watangira filimi ndetse nuko wagerageje ukayivamo, turakubura. Iriya filime twayitangiye za 2009, Amarira y'urukundo. Twayitangiye turi abantu 7 dushyize hamwe kugira ngo dukore iriya filimi, kandi yari inkuru yabayeho. Buriya filime y'inkuru yabayeho iba nziza kurusha kwicara hasi ukandika ibintu nyine bijya kumera nk'umuco nyarwanda, ariko iyo yabayeho bayikina ari ibintu byabo, ikora ku mutima, ikigisha abantu bakayikunda. Iriya nkuru rero yari ya Fabiola, hari n'inkuru yanjye. Hariya Fabiola ko yakinaga byamubayeho, nanjye ibyanjye nakinaga na Mutoni, ni ibintu byariho bimbaho muri iyo myaka ariyo bigitangira. Iwanjye nta byari bombori ku buryo mu iwanjye mu rugo, ku buryo nahise mbisana hariya kuri jye na Mutoni tukabikina nk'uko mu rugo byari bimeze, kuko ntabwo nabanaga n'umugore, yamfataga nabi cyane, bituma dukina ya filimi duhuje inkuru yabayeho. Ubwo rero dutangiye gukina, twarayikoze turi abantu, yari jyewe na Fabiola n'umudamu witwa Rehema, uriya wari nyirasenge wa Fabiola, n'uwitwa Benoit, uriya wakinnye yaravunitse akaboko, ari nawe wabaye fisheri wa Fabiola bwa mbere, kimwe n'uwitwa Manuel Hitimana wakinnye yitwa Saido, ari inshuti ya Manzi. N'uriya mugore wari umugore wanjye tugitangira akaza kugwa muri dushe, twari abantu 7. Na Mutoni. Mutoni yari umugore wawe, ndabyibuka. Yari umugore wanjye. Diaro, ni byiza cyane, iriya filimi yakoze abantu ku mutima. Ese tutarinjira neza muri filimi, ubundi kuko urumva ko ni filimi yavuze indani ubuzima bw'umuntu, sibyo byanyabyo. Ese Diaro ni muntu ki? Ni muntu ki mu busanzwe, mu buzima busanzwe? Ubuse cyangwa uhereye muri cya gihe cya filimi, yari muntu ki? Ubu muri iki gihe ni muntu ki? Hariya nari n'ubundi nari maze igenda umusitari isiganwa ku magare, ariko bimaze guhagarara kuko nasezeye 2005, kuko 2001 nigeze gukora impanuka ndababara cyane turi muri Tour du Rwanda. Ubwo rero mbona ko izina ryanjye ry'ubusitare bwo gusiganwa ku magare rigiye kurangira, njya muri filimi nayigezemo. Rero nsangiye gufatisha filimi ya Pepe Polisi kuri uwo Manuel Saido, mubwira ko ibintu nk'ibi byo gukina nabishobora, ariko nsanga bariho barashinga groupe irimo ba Mutoni bariya na Fabiola. Ndavuga, arambwira turabishaka, ndabishaka. Arambwira ati n'ubundi twari dukeneye umugabo ugeze aho ugeze.
nubwo yahise ambwira ati kuwa kabiri hari ku cyumweru, kuwa kabiri tuzongera duhure dutegura igihe twazatangira repetition, uzansanga hano saa 8 tujyana. Naramusanze turajyana dukina filime zirakundwa, zari zitarabona amafaranga, tuzifata ku masede tukajyana ku masoko. Ubwo rero nguma muri ubwo buzima nkora n'akandi kazi k'umumotari. Ubwo rero nkakina filime, naba nakiniye filime, nafite permis yanjye, mfite moto yanjye, akora ikimotari kugeza umunsi wa none kora akazi k'ubuhinzi bworozi hariya muri Kamonyi busanzwe buciriritse. Nkakina na filime y'abantu bamamagaye, ariko sindashinga channel yanjye, ariko ndi hafi kuyishinga. Niyishinga nzayibabwira mu ikurikire, kuko nanjye ubu ndumva nshaka gukora ibyanjye rwose. Kuko ubu ndahugutse, nari maze igihe kirekire, imyaka 5 ndi mu manza za divorce n'umugore, byararangiye, maze umwaka n'amezi 8 birangiye. Ariko ubu nagarutse, naje ntabwo nareka ibintu bya sinema, ngiye gukora channel yanjye kandi muzayibona. Nzaza hano nyibabwira nko mu mezi 2 cyangwa mu kwezi kumwe. Diaro, urumva ko n'ubuzima burebure, ni inzira ndende kubimenya ubuzima bwawe. Hanyuma katugaruke mu ruhando rwa sinema nyarwanda, ugereranyije muri cya gihe cyanyu no mu gihe cy'ubu ngubu, ubona nta mpinduka zirimo cyangwa biracyari nka mbere? Harimo impinduka kuko hano hahise hazamo ikoranabuhanga rya YouTube, TikTok n'ibindi. Harimo impinduka ku ikoranabuhanga n'iterambere mu bya sinema, ariko abantu bakurikira bakunda sinema, bakunda iriya miranzi yacu. Kuko iriya miranzi yacu barabizi, n'ubu bariho ndeba bahita bavuga filime nyinshi nakinnye, ariko niyo navugamo nk'ebyiri cyangwa 3, harimo Amarira y'Urukundo, harimo Intare y'Ingore, harimo Ruganzu, harimo yitwa Sarumfuna n'izindi. Rwose nabo baravuga ati filime zari za kera, kuko muri iyi minsi ubona ko abantu bakina filime, nanjye nzikinamo nkakurikiza script banditse. Hari naho tujya gukina tukasanga nta script, hari ibintu bafite mu mutwe nyine byo, ariko tukabikina uko baba badubwira amafaranga. Ariko mu by'ukuri ubu hari impinduka nziza z'ikoranabuhanga, ariko nitwe twari dufite filime zigisha, zifite message, arizo ugiye maze kwandika filime zigera ku 8 narakina. Nicyo sigaje n'amafaranga, nabuze abaterankunga ngo bambwire bati zana izo filime tuzikine natwe dukora amacano nk'ay'abandi. Ariko byaranze, ndabaha nimero za telefone ari gihe haba hari ushaka afite amafaranga ku buryo yambwira nkaza tugakora. Ariko mu by'ukuri filime ndashaka gukora filime ziriya za kera, kuko imyaka mfite ibitekerezo bishingiye ku byo nabonye, amateka nabonye mazima yabayeho, ariyo nshaka gukoramo ayo mafilime uko nayanditse, atari ubusho. Burya filime y'umwimerere yabayeho ntabwo ari kimwe na filime yo guhimba ukandika, guhinga bacya guhanga ukandika. Uko hari ibyo ukina bakavuga ati biriya bintu ntabwo wabihimbye, ariko yari ibyabaye hano naguhamagara akubwira ati biriya bintu mwakinnye ko ari ibyanjye mwakinnye, kuko abantu benshi bagiye bahuje ubuhamya. Ni byiza cyane kuba ukiri mu mujyi wo gukora filime. Ni byiza kuko ni mwe dukeneye, kuko benshi bari mu iyi gahunda urabona ko ari urubyiruko, sibyo? Ntiruzi, harimo ababyize, sibyo, bafite ubuhanga bwo kuba ariko ibitekerezo by'abakera birakenewe cyane. Nihe nama rero wagira abantu bari kwinjira muri sinema bakiri bashyashya, nimba babikomeza cyangwa urabagira inama twumve uko byagenda? Babikomeza kuko bafite impano. Gusa ikidutangaza nuko muri izo filime zabo badashakamo abantu b'inararibonye nkatwe ngo baduhamagare batubwire bati uzaza udufashe. Cyane bariganyira, kandi koko nana wabarenganya nta kintu barabona, nta mafaranga bafite, kandi wamamagara ngo n'akazi kanjye
atari umuhenda. Ntabwo mbona amafaranga ari munsi y'ibihumbi 15 ku munsi. Ntabwo yampamagara atari bumwe amafaranga yenda bari 15 nkabitanga mu itsinda. Nyine nandi nka 15 yo gutahana. Ntabwo yampamagara nk'aya mafaranga byibura anyiganyiriye umukene atambwiye kwa mpaye amafaranga kugira ngo nanjye nice umubyizi wanjye. Ariko icyari gikwiriye wakagombye gukinisha abantu bake ariko bagashakamo abantu nkatwe ndetse bakanatubwira bati udufashe mu bitekerezo by'ino script ko yanditse nuko twayikina twereke utundi tuntu twashyiramo kugira ngo iyi nkuru izaryohera abantu. Hari abajya bamamagara nkabibakorera nkabafasha ugasanga kandi bya bindi dukinye bigize views nyinshi kubera ko babona harimo amata, harimo agasukari, harimo ubuki. Ariko benshi bakuza kwera nyine kuko abantu benshi bararangaye barashaka ibyo barangariramo bakanabikurikira rwose, ariko harimo message kayibura kabona ibintu bakeneye byo kwisekera. Ariko ubutumwa kandi dukuriye gukora ibintu bitanga ubutumwa. Dufite ingeri nyinshi muri iki gihugu biriho bigora igihugu asanga niyo mpamvu baka amagereza amageragere n'ahandi za kwa Kabuga akana iwawa ni ku Gikongoro. Iyo amagereza so kuvuga ko dufite umutekano, dufite urubyiruko rwiza, ntabwo ari amagereza bayobora. Bakubaka gereza imwe kuko ntabwo abantu bone banyabyaha bakora ibyaha. Ariko wabonye ko mu Rwanda bari bubaka amagereza menshi kubera iki? Kunanirana kw'abantu cyane cyane kandi uzarebe biri mu rubyiruko rero nta kuntu rwakagombye inama nabagira cyane kureka ibiyobyabwenge kuko ibiyobyabwenge mu rubyiruko n'urubyiruko bunyumva rumwe ibiyobyabwenge benshi muriho muranywa za mugo, muriho muranywa mugo ese nka mugo munywa ntushobora kunywa mugo ngo uzaba umugabo uzubaka urugo. Ibitekerezo bya mugo ni ibitekerezo bivuga ngo nzagura indege akarahira, cyangwa se nzagura kwasiteri, cyangwa nzubaka etaje kandi nta gishoro nta n'ijana agira umufuka umwaka ugashira akumva ko azabigeraho ariko nakora arirwa yanyweye mugo ahubwo akavuga ngo ngiye yamara kwihaka akavuga ngo ngiye nzajya ku Nkunda Amahoro cyangwa ngiye mu mujyi ninjire muri etaje bariho bakora amafaranga yose nyabake bayane. Akumva ko bazayamuha, akumva ko n'abarinzi umutekano bahari, akumva ko n'amatekano azamukurikira, akumva ko yibye batamukurikirana bakabuzinura, akumva ko batamurasa. Ntamurwa kurasa abashinzwe umutekano. Ntabwo waba utera amafaranga muri banki urugero. Ntabwo abacika. Ugenda winjiranemo ukora kuri gishe uhita utera nka miliyoni 80 z'abandi bashyizaho usohoke wiruke. Ntabwo waca ku mupolisi ntabwo yakwirukanga na metero 100 ngo ufite amafaranga ngo arakurasa kuko ni icyaha kimwemera kuba yarekura isasu rikagenda. Ibyo rero byose mwa basore mwe muri kurira gereza kujya muri gereza imyaka 5, 6, 10, 20, 30 ubuzima bwawe buriho burangira. Ni byiza rero mwareka ibiyobyabwenge tugaruke ku biyobyabwenge ho gato aho ngaho mwareka kuko twariho tuvuga filimi zitanga message arizo tuzabakorera. Urubyiruko mureke mugo, mureke inzoga ziriya zikomeye, ibyabana byiza buhazireka rwose, mureke urumogi urunywa ngo uzagere kuki uretse kumva ngo imbaraga se zikora imba wanywera urumogi ugagira imbaraga ntacyo zikoresha ko nibyo wazikoresha uretse kuniga abantu, uretse gukubita abantu ukabica ejo bakakujyana hariya bakurihisha amenyo waraye ukuye bakagukatira parike iragukatira ribira gukatira wakoze icyaha wavuga ngo wari wasinze kuva wavujisha amaraso wakubise ukavusha amaraso rwose rakubwira iti ziri hano tugukosore bakakwandikira bakakohereza kuri parike ikabirangiza mageragera imyaka 10 cyangwa 15. Twabagira inama yo kureka ibiyobyabwenge mukishyira hamwe
mugenzi wanjye yarambwira ati wagira iki inama abantu bariho bakora filime uyu munsi tubagarukeho nimuduhamagare tubafashe turabaha nimero tubafashe script yawe tuyikosore cyangwa se niba ari n'igitekerezo ufite kitanditse ukitubwiremo gakeya tubayoborere filime tumenye uko tugira detaye gutyo havemo filime nziza iryoshye y'abagabo ihumura itanga message yubaka igihugu kuko dukeneye kubaka igihugu cyacu kiri mu iterambere ry'amaboko ry'imbaraga ariko birashaka ko n'abanyarwanda tugira ibitekerezo bizima twirinda ibiyobyabwenge n'ibindi byaha gereza n'abacamanza bakaruhuka bakomeza guca imanza nk'ubu hari imanza ndabizi zimaze imyaka zitaburanishwa kubera ko amadosiye ari menshi cyane asanga urafuzwa umaze imyaka 5 udacira urubanza n'urugero cyangwa 4 kubera dosiye yawe yaje hari izindi dosiye kubera ibyaha byinshi turashaka ko ibyaha byagabanuka cyane mwebwe abasore ni mwebwe dutegereje ejo hazaza nimwe muzaba perezida wa repubulika nimwe muzaba ministre nimwe muzaba depite nimwe muzaba ba meya n'abandi bayobozi b'intara n'abasirikare ariko se muzamure muri ibyo bubikereho rubyiruko nshuti zanjye rero bacu umugani ngo utaganiriye na se ntamenye icyo se kuri yasize avuze nimba ariko bavuga ntabwo nimba ntibeshye kugira abantu nkamwe b'inararibonye ni ibintu by'agaciro kuko nanjye umpaye umurongo nk'uko nanjye natekerezaga gukora amafilme nanjye mfite ibitekerezo nakwandika ariko kwandika ntafite ungira inama ntaho byagera ariko kuba utanze umurongo yuko uhari kugira ngo ufashe abafite ibitekerezo kugira ngo nabo batere imbere nanjye ndi uwa mbere wo kuzana igitekerezo cyanjye kamfashe kuko urumva nimba urubyiruko rwinshi ruri kwishora mu biyobyabwenge kandi rwakagombye kugira ibitekerezo byo kuvuga ngo ese twakora iki kugira ngo natwe dutere imbere ntacyo wakora ngo utere imbere udafite mu mutwe hazi rero kuvuga ngo rero imba ibiyobyabwenge no mu mashuri barabinywa segonderi baranywa ibiyobyabwenge baranywa urumogi ubusambanyi bukiyongera ukabona umwana w'umukobwa atashye atwite cyangwa se akajya kwa muganga kwiteza yiga segonderi akajya kwiteza inshinge za yono kugira ngo atazatwara inda kubera ko anywa ibiyobyabwenge cyangwa se sheri we ni umuyobyabwenge aho bazahura azamufata ku ngufu aceceke ejo inda ariko mutari mu biyobyabwenge byose n'icyaha ariko nangiza kandi ngize ikindi gitekerezo n'impungenge ko mw'ibi bintu by'amafilme hari abantu benshi bavuga ngo ni uburara nzi neza ko muri rubanda abantu benshi batafata ibintu kimwe hari abafata nk'uburara sibyo bakati nimba uyu mubyeyi runaka akinnye role nk'iyi ngiyi bibaye uburara nimba umukobwa akinnye role nk'iyi ngiyi ni uburara ese wagira inama ki abafite iyo myumvire ko filime atari uburara nk'uko bitekereza ibyo ngibyo ni ubujiji kudasobanukirwa ko muri sosiyete nyarwanda ntabwo filime ariyo itanga akazi hari n'ahandi abantu bakorera kandi ntibavuge ko ari uburara kandi ikigero naguha nk'umusirikare ko ajya ku rugamba karasa akica ni umwicanyi hari hatabara igihugu umwanzi yateye si umwicanyi kandi yarashe yishe amaraso yavuye umuntu yapfuye bamuhana ariko no ku Mana n'Imana ntibaraho umusirikare icyaha ku rugamba aramutse yishe umuntu tuvuga ngo no muri filime imba umuntu afite impano yo gukina filime ugashaka kumurwanya nk'uko yajya no gukora ku karere ukamurwanya nk'uko yajya gukora mu isoko acuruza ukamurwanya ngo ni indaya ntabwo ibyo dukina ibintu tugerageza kwinjira muri sosiyete nyarwanda imba ndi umugabo nk'uko mfite umugore mfite abana tugomba kugera igihe cyo kujya kuri kuko benshi mukunda kubona turyamanye n'abagore banyu ku buriri inshuti zanyu abashaka kurusenya bagahurura ngo ngo diyaro ngo twabonye aryamanye na Mutoni muri filime ntabwo kuryamana muri filime ntabwo tuvuga ko twasambanye buriya tuba turi mu mashuka no mu makufureri twambaye imyenda nubwo hejuru haba hagaragara ariko amapataro yacu n'imikandara aba arimo ni ukuvuga ngo turagenda tukagira n'ibiganiro nk'iby'umugabo n'umugore bari ku buryo baryamye
havuga iby'abana minervari zakuva hehe ibyo ni abagabo burya benshi bataha bwije ibiganiro byubaka bakunze kubiganira ku buriri wowe rero wabibona turyamanye kuriya yenda n'umugore wawe ushaka urusenya akaza byararangiye buri ariko siko bimeze burya haba hari kameramani uyoboye ya filime kamera ya filime haba hari director uyoboye filime haba hari n'abandi bakinnyi baje gukina uwo munsi baba bari inyuma ya kamera bareba uko mukina haba hari na ba nyir'urugo ko amazu menshi tuyakiniramo abafite hari ba nyir'urugo zitari izacu arizo twakodeje cyangwa twatiye abo bose bagera ku 10 ku 8 baba bari inyuma ya kamera bareba babandi ko bakina ibiganiro ntabwo rero tuba baje gusambana bashatse gusambana no hanze barasambana babiganira yenda basohotse abafite abagore cyangwa badafite abagore cyangwa badafite abagabo babyumvikanaho bakazana abantu uko habamo n'abageni ariko ntabwo hariya tuba twaje gusambana tuba twaje gukina umuco nyarwanda ntimukatubeshyereho cyangwa mubeshyere aho mubonye bakina kuriya impamvu nari mbivuze ni uko hari experience nabonye y'abantu baba mu madini baba mu madini yumva ko nimba ndi umurokore runaka ndi umukristo runaka ntemerewe gukina filime kandi njyewe ndi mu kazi rero icyo kintu niyo mpamvu nari nkizanye kugira ngo duhe umucyo ku bantu batekereza gutyo bavuga ko gukina filime ari uburaya amadini agira amahame yabo yego mu by'ukuri ntabwo waba uri umupanekote ngo ujye gukina filime y'urukozasoni urukozasoni ushaka kuvuga no gukina nka filime y'inda y'uburaya kandi uri umuririmbyi muri korale Hoziyana uri muri korale Baraka cyangwa n'andi makorale akomeye ariko reka tugare aho hantu turi kuganira uravuze ngo nimba ndi umurokore sibyo ntabwo gukina filime y'urukozasoni sibyo ngende gutanga message kuki se mu idini hataba harimo ba bantu bava mu idini bakajya mu gutereta abagore babandi reka tubigarure gutyo sibyo ngewe nkakina nkumira babagore babagabo bava mu madini bakajya gutereta abagore babandi kuki ntabikina kandi nge ndi kugaragaza ko ntabwo nge nakoze urukozasoni ubikinnye kuriya biratandukanye kandi tujye duhikina agaciro yego imwe uwo mukobwa ukeneye ngo agukinire mushakire sene igendanye n'idini rye nk'umuyisilamu ntabwo wamukinisha atitandiye imwe ushaka ukinisha umugore wo muhajati mureka imyambaro ye ayizana nayo nayikinisha duhe agaciro n'amadini yacu unyumve neza uwo murokore hamwe no kurengera itorero rye wamushakira izindi sene z'ubuvugabutumwa zo mu rugo se yafiyanswa n'umusore nk'uko abazubaka teritwa nta kibazo mu buryo bwiza ariko nanjye sinashyikira ngo ufate umuntu ufite idini yihesha agaciro yubaha Imana umukinisha yambaye amakora cyangwa mini amaguru ye agaragara kandi kuri aritari yigisha ko abantu bagomba kwiha agaciro sibyo icyo kirumvikana icyo kirumvikana impamvu nari mbizanye nuko hari ibyo bintu bijya bibaho cyane nanjye byambayeho ubwo nari ntangiye gusiganwa ku magare muri za 1996 yego nahuye n'intambara zo kumbuza kwambara kora yego burya umwambaro wo gusiganwa ku magare ni kora yego ni kora kuko indi myenda yakurya ikaguca ibisebe mu maguru yego kubera imiguno n'uvuga ngo nambaye kora ndasiganwa mpita mba n'umuhanga nabagwa mbere cyangwa wa kabiri cyangwa wa gatatu ko nasohokeye n'igihugu njya hanze ariko ishyari ry'abarokore burya mu idini habamo ingeri nyinshi habamo abapagani mu idini mu itorero yego bagira amashyari bangana no kukuroga akaba yakuroga si benshi yego ariko barimo kuko Bibiliya iravuga ngo mureke urukungu rukore n'amasaka baba barimo ndetse tukanabakeka ariko ntitwafungura rusengero ngo musohoke ngo ni ukuvuga ngo barandwanije cyane ndetse baranantumira njye imbere y'inama y'abapasiteri n'abakristo
jewe nagiye ndi mu mbaraga ndababwira bambaza impamvu nkina nambaye kora ndababwira ni reka rero twumvikane nimuze amagare ati tuza amagare ndashaka ko ngo hariya gare ryacu riba rifite agatebe gato wambaye ikabutura isanzwe yanuze isanzwe nyine y'izi pataro zacu uri inyongere icyo gihe nabaga mu cyahoze ari komine Nyaruhengeri uri inyongere igere Butare ugaruka nuze utarishora cyangwa ryikori ryakuriye mu maguru ryaguhindanije wabaye ibise ndahita amagarika gukina igare none ikindi mu nk'uburenganzira bwa siporo Imana yampaye impahire imbo mutashaka kunyumva musezere mu itorero ryanjye kuko je nabonye ko nta rukoza soni kuko nasanze n'abandi nabo dukina niyo twagiye Burayi ariko bambara mu mpamahoro imwe na mutasha mu idini twari dufite ikibazo nta macanci ari bwazi wari umwadeperi none ari umwadeperi kandi sinari gusubira muri Gatolika kandi nanone numvaga adeperi nyikunze ntajya mu Adventiste cyangwa no Adventiste wajyayo nabo bakubwira ati wambara ukora n'ibishoboka ndabwo ni jewe nta uzambuza kuza mu rusengero sinzaza ngo munsohore mwe mumagaritse kuko ndumva ngiye nta cyakincira ubanza nimara kusoza gukina amagare muzamba barengaruke ku ifunguro ngaruke kuririmba nari no muririmba bakora inama baravuga ati genda bikinire aho rero amadini mujye mworohera abantu cyane nko gukina filimi ho imba umuntu akubwiye ati iriya sene nkanjye bigeze ku masene yo gufata umwana ku ngufu ndayanga ndababwiye bati basi bagufata amaguru wiruka ariko umwana asigaye aboroga wamufashe nawe ntoya nayo nyina muyishakira undi hari senero waho umuntu akubwira ati rwose mbabarira impindurime uyandike ukundi uhindure haka kantu kuko nk'iyo bambwira bati fata umwana mugendane bigaragare ko uri umuntu mukuru uragendana n'agakobwa k'imyaka 14 n'ubundi urabona ko nta njyana bifite usa n'ugenda ukabwira bakeka ko enda aho no gakora ko harimo ubwenge n'uwambaza navuga uri yari umwana wanje tuvanye ku ishuri cyangwa se tugiye kumva amanota ariko nabo wavuga ko ngiye kumufata ariko kubona ngo wamfata kuri kamera ndi hejuru y'umwana nk'uri bugerageza gushaka kumufata ku ngufu umufata ataka urumva rero mujye duha agaciro umuntu n'idini rye tukamushakira se kuko ngiye nk'iyo ngiye gukina ahantu bakana umuntu wamenya nko gusenga shaka nyine umuntu uzi gusenga tukagenda gasenga tugataha neza ushyizeho umucyo nanjye nandika filime nuko hari amagambo bimwe wahereyeho by'amashyari wavuze bibaho sibyo umuntu akumva ko utatera imbere ahubwo abona ibyo byawe wabireka kuko bidahesha imana icyubahiro sibyo kandi ngewe icyo ubutumwa natangaga bwari ubwo kugira ngo abantu bave mu byaha begere Uwiteka Imana utagiye kure yego wabonye ngo Bestina yego ni umwana nakunze kuva gitangira kuririmba yego ndamukurikirana yego mu by'ukuri Bestina yahuye n'intambara nyinshi we na murumuna we yego umuvandimwe urya mwana baririmbana ngo yego bahuye n'intambara nyinshi ntabwo nazikurikira ariko narazumvaga abana kugeza ubwo baririmba indirimbo z'amaganya zo kwihohora bavuga ati twe turagenda kijijwe nahawe ijambo urugamba rugeze mu mahina hariya yarari hatabaza Imana Vestina no kuvuga ngo arinza akora ubu agifite intambara kandi afite intambara za bene si za bene si bamwe binaniranye bati ntaruzuza imyaka ntarakura agiye gushakana n'umusore ukuze cyane we ukuze watarakura ibiriya bintu ntabwo bishoboka riya ni ishyari mbese nakoreye Imana imukubise kado y'umugabo w'umukire mwiza abanyeshyari barahagurutse batubukwe nimukabe ntibumwibyemereye bamutegereje turebe ko bamuteye n'inda twite barategereza barabura batazi ngo izindi mpamvu zose bavuga ngo umuntu ugira ishyari akagira ishyari mugenzi we ampurisi ari abantu basengana ni ukuri nta munyeshyari uzigera ujya mu ijuru azagwa ruhaba agwe ku gasi nk'imbwa mwibuke Yuda mwibuke uriya mwana wa Adamu na Eva
Kayini na Abeli. Kayini yarakariye agira ishyari murumuna wa Abeli, kuko ibitambo bye bitashimwaga, ibya Abeli bigashimwa, arababara, amugira ishyari n'ibiki kugeza mwishe. Bibiliya ntigivuga urupfu rwa Kayini. Imana yaravuze ngo ugende, aravuga ngo se ningenda ryabo tuzahura ntabwo bazanyica. Imana yababwira ngo abo uzakwica nabo bazagibwaho n'urubanza. Ari umwana mwiza, witonda, ufite ubwiza bw'Imana, yakoreye Imana ari umwana, arinze agenda, n'ubu turamusaba kujya asohora indirimbo ziwe aho ari, kandi ndanasenga agiye umutima wanjye ngo na murumuna we uyu mwaka n'utaha nawe azaba yarabonye umugabo kandi mwiza, ndetse binashobotse nawe ashobora kwambuka nawe akashakwa n'abo basore bakijijwe byo muri ibyo bihugu mukuru we yagiyemo. Imana ariko abamurwanije ntimwatsinzwe. Imana nimba yatanze imigisha nubwo wagira uti izasohora, ariko ndakubwiye ngo umwana baramubabaje, ajya mu gahinda, arakizwa, araririmba ntiyacika intege, arindira umugabo we barabirwanya biranga, ariko asaba arakora bagenzi ba Vestine babikora cyane cyane. Nicyo nakubwiye ko ariko urugamba rwarangiye Vestine atsinze. Haleluya. Vestine Imana imuha imigisha myinshi kandi akomere, kandi Vestine imbunyumva uzakunda umugabo wawe umwubahe, ntuzigere wishyira hejuru ku mugabo, uzamucire bugufi, akomeze kugukunda. Kubona viye mu mahanga akaza kugubenguka hano mu Rwanda yaragukunze. Imba yaragukunze nawe ushyiramo ibirungo, izo ndabo uzibagare, uzivomere, Imana iguhungura. Ubona bo musigasha ngo yagiye ngo kwiteza inshinge ngo muri ese Vestine yagiye kwiteza urushinge rwo kutabyara, bahari nicyo kibazo, bahari bamufata ifoto, ni ikibazo yapagana, kandi ababikora nabo mu rusengero. Imana ikuri cyane, Imana ikuri Vestine n'umugabo wawe na murumuna wawe, Imana imuha imigisha nawe abone umugabo uva mu minsi itarenze 700. Yaro ni ukuri kuganira nawe n'iby'igiciro. Nishimiye kubana nawe kwiyicano, kandi ndizera ko atari ubwa mbere n'ubwa nyuma, tuzakomeza tuganira. Nzi neza ko uzatugira inama tukubakika. Urakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Imana iguhe umugisha. Namwe abaturebaga murakoze, kandi rwose niyemeje kujya nza nkabaha amagambo meza aryoha kandi y'ubugingo. Mu nsengere nanjye mbasengere, Imana izatwihera ubugingo, kuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Ngaho umunsi mwiza. Murakoze cyane.